turimo turabereka uburyo bakata ikirayi, uburyo bakora ifiriti. Hano ndi kumwe n'umuntu w'umuhanga mu guhata ibirayi, arimo aratwereka uburyo bakata ifiriti n'icyuma, kandi rwose arusha n'akamashini. Abenshi bamenyereye gukoresha akamashini, ariko murabona ko rwose arakata ibirayi neza cyane. Hari umuntu wanyandikiye ambaza ati iriya firiti nigeze kubona bayikoresheje iyihe mashini? Mu by'ukuri we yarazi ko ari imashini, arambwira ati uzashakira ahantu bagurisha imashini ikata ibi birayi. Rero hari utumashini twabigenewe, ariko murabona ko uyu muntu twasuye rwose arakoresha icyuma, arahata bisanzwe agakoresha icyuma, ariko ubibonye mu buryo bwihuse. Wowe ushaka kwibaza uti se buriya ntabwo yikata? Mukurikire murebe iyi videwo, muyirebe yose uko yakabaye, urebe umusozo. Murabibona uburyo ahata ikirayi, ni ukugihatana ubuhanga, arahata vuba vuba rwose, yabigize umwuga n'ibintu amenye. Nk'uko twatangiye tubibabwira, nk'uko twagiye tubibereka, ndagira ngo n'uwacikanywe no kuba yatangiye iyi videwo ayikurikire yose, arebe ukuntu umuntu azi guhata neza. Rwose uyu muntu azi guhata neza akoresheje icyuma mu buryo bwihuse. Ifiriti ye rwose ni ubuhanga, kuko utitonze wahasiga ikiganza bitewe n'ukuntu ubona yayikase. Urabona ko arahata vuba vuba. Ahangaha turi mu buryo bw'uko bahata ifiriti, ko bakora ifiriti n'icyuma mu buryo bwihuse. Igihe waba ushaka gukorera ufite abantu benshi ushaka gutekera, ariko ukoresheje icyuma. Murabibona rero, murabibona ko iyi firiti uyirebye rwose wagira ngo yayikatishije imashini yabugenewe. Ntabwo ari imashini nk'uko twatangiye tubireba. Urabona ko icyuma kizi gukata, ariko nanone akaba ari ubuhanga. Gukora iyi firiti ni ubuhanga, ntabwo ari umuntu wese ubonetse uwo ari we wese. Urabona ko icyuma gikata neza rwose, nk'uko natangiye mbibereka. Ifiriti yacu imeze neza.